turi ku itariki ya 21 kwezi mu kwa 12 cyangwa ukoza mu Kinyarwanda umwaka wo urabarirwa ku ntoki ngurangire uyu mwaka wa 2023 ni inkuru y'inca mugongo yagiye hanze ku munsi wejo ku itariki ya 20 mu masaha rwose ya nyuma saa sita niho abantu batangiye kugenda abapostinga iyi nkuru y'inca mugongo abantu bari mu ishami rya Huye ndavuga UR Huye Campus uyu mukobwa uri bamuzi ndetse cyane kuko kigaragaraga mu bikorwa bijye bitandukanye cyane cyane ibya siporo nkuko mubibona aho ngaho muri aya mafoto urabona ko inyuma ye kuri background hagaragara Paris Saint-Germain Academy ndetse n'imyenda urabona yagaragaraga cyane cyane mu mikino by'umwihariko mu Academy ka Paris Saint-Germain hano mu karere ka Wembuza kariho aka Academy gakorera abonekana amakuru ni inkuru y'inca mugongo ni inkuru ibabaje haba ku banyeshuri biganaga muri level ya gatatu mu ishami rya business and economics ni ibintu byababaje abatari bakeye kuva ku munyeshuri biganaga kugera ku muyobozi aboneka ni ibintu bitoroshye ni inkuru y'akababaro umwana w'umukobwa ukiri muto rwose yitwa Butera Ange Vanessa yigaga muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye muri level gatatu cyangwa icyiciro cya gatatu muri kaminuza mu ishami rya business and economics yitabye Imana azize mutima ngwara z'umutima dore ko ibi bintu byabaye uyu munsi musigose ku munsi wejo tariki ya 20 z'ukwezi kwa 12 umwaka 2023 benshi kuvuga nkoranyambaga bari kuvuga ati yari umukobwa w'umunyamurava kandi witonda kandi uzi mu bwenge kuri Twitter kuri X yahoze yitwa Twitter niho Huye Campus ya postinze ndabona yari postinze nejo bundi hashize ati na makuru ababaje kuri UR Rwanda University of Rwanda by'umwihariko UR Huye Campus n'umutima ukomeretse turabamenyesha ko umunyeshuri wacu witwa Butera Ange Vanessa wigaga muri UR Huye muri business and economics level ya gatatu yitabye imana yo mu ijuru imuhe iruhuko ridashira abantu benshi bahise bagenda bagira icyo bavuga kuri uyu mwana bitewe n'uko bari bamuzi byinshi mu bitekerezo byinshi biragenda bivuga ko yari umwana mwiza kandi witonda yaboneka n'amakuru atari meza cyane nk'uyu yagize ati Butera yari umukobwa w'umunyamutima cyangwa umunyamurava yakomeje akomeye kugeza ku munsi wa nyuma yakomeje akomeye nubwo ari guca mu buribwe butoroshye she never lost hope sigeze atakaza ukwizera nubwo yarari mu bihe bitoroshye yewe yakomezaga akomeza aho bari kumwe nubwo banaga yacitse intege kugeza ku munsi we wa nyuma ati yigishije abato n'abakuru kwihangana ko byaba bimeze kose ati azadohora mu bitekerezo kandi tuzahora tumutekereza n'abandi bagiye bavuga ati pole sana ku muryango ndetse no ku UR Campus undi yagize ati uyu twiganye muri secondaire yari umwana mwiza cyane benshi bari kugenda bavuga ati aruhukire mu mahoro gusa yari umwana
mwiza bari kugenda bibaza ese azize iki byagenze bite nabwe ko yazize indwara y'umutima nkuko abantu ba hafi bari hafi yiwe bagiye babitangaza yaboneka ni ibintu biba bitoroshye nange urumva kubivuga ni ibintu bitaba bikoroheye nyaboneka kubona umwana w'umukobwa ukiri muto ufite iterambere ufite ashaka kugana ufite uburyo bimezemo ageze mu mwaka wa gatatu afite uko abayeho kwa akitaba Imana ni ibintu babitoroshye nyaboneka dore turi ku mpera y'umwaka mugende gakeya kugira ngo tubashe kusuzanya nubwo indwara idateguza ariko nukwegera Imana tugasenga andi rakuvuga ati ni ibintu bibabaje cyane Vanessa yari umwana mwiza yari inshuti yari umuvandimwe ati twihanganishije umuryango we ababyeyi inshuti ze ndetse nabo biganaga ati buri gihe cyose nyagasani abazi impamvu yabyo kubwa nkoranyambaga nkuko mugenda mubibona abantu benshi nta kindi uretse kumwifuriza iruhuko ridashira wondaheza hakabera tukaza kumwifuriza kuzatura iburyo bwa data dore ko natwe ariho dusiganirwa kuzajya ni ubutumwa bwinshi cyane buri kugenda bwihanganisha umuryango wa Vanessa ndetse n'inshuti ze muri rusange yaboneka bari hafi y'umuryango mukomeze kubafata mu mugongo ndetse n'inshuti ze za hafi by'umwihariko umuryango mugari wa Yurusu Huye campus umuryango mugari w'abanyeshuri ba UR umuryango mugari ndetse n'abahanyuze na gahinda kaba katoroshye n'ibintu kubyumva biba bitoroshye uzi kumva umwana mwiganye ku ntebe y'ishuri yitabye Imana ukurira ifoto ukayibona na gahinda katoroshye ndabashimiye cyane nge nitwa Kanima ni Kanima TV cyangwa Kanima Info icyo ushaka cyose nta kibazo ngenda hari kugira ngo ngende nkugezaho ama update agiye atandukanye ciao ciao ngire ubuzima buzima.